sobanukirwa amateka ya The Ben umutware wa Ukeza Pamela. Umuhanzi The Ben ni umwe mu bahanzi b'abanyabigwi mu Rwanda, ni umwe mu bahanzi nyarwanda bake bamaze imyaka 15 bari kugasongera mu muziki, ni umwe mu bazamuye ibendera ry'u Rwanda mu muziki ku rwego mpuzamahanga, akaba no mu bahanzi baririmba neza mu Rwanda. Mu kiganiro cya none tugiye kuganira ku buzima bw'uyu munyabigwi, turebye byinshi byerekeye ubuzima bwe kuva yabona izuba kugeza uyu munsi. Ndi Berarime, mbaha ikaze muri menya byose uyu munsi. Mugisha Benjamin wamenyekanye nka The Ben cyangwa se Tyga B, yavutse tariki ya 9 Mutarama mu 1988, avukira Kampala muri Uganda kuri Jambo Nima na Mbabazi Est. The Ben ni umwana wa kabiri mu muryango w'abana batandatu, abarimo Green P, umuraperi wamamaye muri Tuff Gang, barimo Danny nawe wabaye umuhanzi ariko ntiyamenyekana n'abandi. The Ben ni umwanditsi w'indirimbo akaba n'umuririmbyi, dore uko yinjiye mu buhanzi. Iby'ubuhanzi The Ben yabihereye mu muryango we, aho yakuza akundishwa n'ababyeyi be gusenga cyane, we na Medi Mbabazi Isaac uzwi nka Rikrik ndetse na Nicola. Bakoze itsinda ryo kuririmba aho basengeraga muri Zion Temple bakunze kwita kwa Gitwaza, iri tsinda baryita Justified. The Ben yaririmbaga muri iri tsinda gusa ryaje gusenyuka, hanyuma guhera mu mpera za 2007 akajya afasha Tom Close ku rubyiniro akamubekinga akanamufasha muri studio. Mu mwaka wa 2008 nibwo The Ben yatangira urugendo rw'umuziki, aho yashyize hanze indirimbo ye ya mbere. Ntabwo byamugoye kuko yasanze mu muziki abantu yarasanzwe azi nka producer Rikrik ndetse na Tom Close. Mu ndirimbo ze za mbere, indirimbo yamenyekanye cyane igisohoka ni Amaso ku Maso, indirimbo yisohoye mu mwaka wa 2008. Yakomeje gukora umuziki akora indirimbo zirimo Zabuze yakoranye na Roger, Wirira, Impfubyi, Rahera akoranye na Liza Kamikazi, Wigenda, Urihe, Sinzibagirwa, Amahirwe ya Nyuma, Zubede yakoranye na Kamishi n'izindi. Izi ndirimbo zikaba ziri kuri albumu ya mbere yise Amahirwe ya Mbere, iya albumu yashyize hanze mu kwakira 2009. Amaze umwaka atangiye umuziki bya kinyamwuga mu 2009, The Ben yahise atwara igihembo cy'umuhanzi mwiza uririmba injyana ya R&B na Afrobeat mu bihembo bya Salax Award. Iki gihembo akaba yarakisubije mu mwaka wa 2010. Mu mwaka wa 2010 The Ben yari mu bahanzi bakunzwe, yanatumiye kuririmba mu gikombe cy'isi cyaberaga muri Afurika y'Epfo. Mu mpera z'umwaka wa 2010 The Ben na bagenzi be Medina K8 Kavuyo nk'abahanzi bari bakunzwe bagiye gutaramira abanyarwanda babaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho bari bajyanye n'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Abasore bahise batoroka ntibagaruka bagumayo. Nyuma y'aho uyu muhanzi ageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntibyari bimworoheye kongera gukora umuziki, dore ko aho bari bagiye nta bantu bari baziranyeyo. Baje gutumizaho producer Rikrik ndetse na director Cedru ukora video, bashinga rebo bayita Press One Entertainment, barongera bakora umuziki abanyarwanda bongera kubona The Ben n'abandi bahanzi nka Emmy, Medi, Priscilla, Adrien Misigaro n'abandi bagakorera muri studio. Mu kwakira 2012 The Ben yashyize hanze indirimbo yise I'm in Love, indirimbo yakunzwe n'abatari bake, abanyarwanda bongera kumva ko The Ben agihari kwakomeje umuziki. Iyi ndirimbo yanatumye Kirezi Group yateguraga ibihembo bya Salax Award ishyiraho icyiciro cyihariye kitabagaho mu bihembo batangaga, icyiciro cy'umuhanzi mwiza muri diaspora. The Ben ahita agitwara. Yakomeje gukora indirimbo nyinshi zirimo I Can See, Ndu Kigali yakoranye na Medina Kate Kavuyo, Narahindutse, Nzaririmba Igitangaza, Ntacyadutanya yakoranye na Priscilla n'izindi. The Ben yarongeye arigaragaza, hanyuma muri Nyakanga 2016 asohoye indirimbo ihiga izindi zose. Iyi ndirimbo yayise Habibi, iyi ndirimbo ikaba igikunzwe kugeza n'ubu. Nyuma yo kumara imyaka 6 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika adakandagira mu Rwanda mu 2017, tariki ya mbere Mutarama mu gutangiza umwaka, The Ben yataramiye abanyarwanda arongera arigaragaza. The Ben yakomeje umuziki akora indirimbo n'abahanzi bakomeye barimo Tom Close, Otile Brown, B2C, Diamond Platinumz n'abandi. The Ben yakomeje umuziki, hanyuma mu mwaka wa 2022 The Ben yongera kwandika amateka, yuzuza BK Arena. Ni igitaramo cyabaye tariki ya 6/2022, iki gitaramo cyiswe Rwanda Rebirth Celebration Concert. Na nyuma y'ibi mu mwaka wa 2023 yakoreye igitaramo mu Burundi, naho akoreye amateka atazibagirana. Kugeza ubu The Ben yitabiriye ibitaramo byinshi ku migabane yose, yanitabiriye amarushanwa mpuzamahanga menshi atandukanye, yitabiriwe na bake mu bahanzi nyarwanda.
The Ben ari mu bahanzi bafite izina rikomeye mu Rwanda, iri zina kandi arimana ngiye kirenga ikinyacumi kandi akomeza kwerekana ko azakomeza kugira izina rikomeye, hakaba hajya habaho n'impaka zo kumugeranya no kumuhanganisha n'abandi bahanzi nyarwanda. Bamwe batuye niwe ufite ibigwi, abandi baturiya niwe ufite ibigwi, bamwe bagakora amakipe bakajya impaka za ngo turwane. Gusa n'ubwo habaho izo mpaka, ntabwo azijyamo, akomeza ibikorwa bye. Ku buzima bwite bujyanye n'urukundo, kugeza ubu The Ben ni umutware wa Uwicyeza Pamela, bakaba bazasezerana imbere y'Imana kwa 23 kuboza 2023. Dore uko urugendo rwabo rw'urukundo rwatangiye. Uwicyeza Pamela wavuze tariki ya 31 Mutarama mu 2019 yaje gufata icyemezo cyo kwitabira irushanwa rya Miss Rwanda, atangira kuba ikimenya bose. Itangazamakuru ryamuhojeho mikoro na kamera ikibazo cyo kumubaza ku buzima bwe bwite bw'urukundo, kigakomeza kugaruka mu byo yabazwaga icyo gihe yari afite imyaka 19. Uwicyeza utari ufite umukunzi nawe yagiye ahamya ko ari wenyine kuri iyi ngingo kugeza mu 2020, ubwo mu buryo butunguranye yaciye amarenga ko asigaye akundana na The Ben wari mu bahanzi bayoboye abandi mu Rwanda. The Ben yavuzwe mu nkundo n'abakobwa batandukanye, ariko bamwe nawe nkakabihakana. Aba barimo Midi, barimo umukobwa bakoranye amashusho mu ndirimbo ye yise Vase, barimo Nazari, bitandukanye n'uko kuri aba yabihakanaga cyangwa se bikaba bidafashije kuri Pamela, akari ku mutima kasesekaye ku munwa nawe agaragaza ko bakundana. Kuva icyo gihe umunsi ku munsi, urukundo rwa Uwicyeza Pamela na The Ben rwahise ruhuzwa n'itangazamakuru. Ubuzima bwabo barwana no kubugira ibanga, ariko itangazamakuru rikabushyira ku karubanda. Tariki ya 9 Mutarama 2020 ku isabukuru y'amavuko ya The Ben, uyu mukobwa yashyize ifoto y'uyu muhanzi kuri Instagram, arangije arandika ati: "Uri umunyamutima mwiza, ugira urukundo, uri uwo kwizerwa ndetse umutima wawe ni munini kukurusha. Imana uha umugisha umwaka wawe." Ubutumwa bwatumye abantu batangira gukeka ko baba bakundana kugeza tariki ya 17/2021, ubwo The Ben yacaga impaka akambika impeta uyu mukobwa. Igikorwa cyabereye ku birwa bya Maldives. Nyuma yo kumwambika impeta, nabwo impungenge ntizashize, amatsiko yari yose, benshi bazigiye bazabonera The Ben na Uwicyeza Pamela basezeranye bakabana karamata. Tariki ya 31/2022 nibwo The Ben na Uwicyeza Pamela basezeranye imbere y'amategeko, amagambo ashira ivuga ku batindaga ku rukundo rwabo. Urukundo rwabo rwarakomeje, bafashanya muri byose nk'umugore n'umugabo. Bakaba baratangaje umunsi bazasezerana imbere y'Imana, bakaba bazasezerana tariki 23/2023. The Ben akomeje ibikorwa bye, akomeza yubaka ibigwi. Ikigano kuri The Ben tugisoreje aha. Ufite igitekerezo ku muntu twazaganiraho, watwandikira muri comment. Iki kiganiro kitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rwo kongera ubumenyi. Njye ni Berarime, ndabashimiye.